Nje ho bahanga ari kugera ajya se ntiwanje kuvuga ikintu cy'amafaranga mu matwi yanjye. Umva na kuko rero abari ndo ndakufata ukuboko nje ne mukije kirize me. Ya kufata ukuboko umva. Birangire nubundi ntari impamvu nje ndaye magukoko bakanye yamba hano. Ubwo wowe profesa nyene twavuganye. Eh mwana avuganye se nawe. Eh ambwira ko ngomba kumusanga ahantu ari. Ahantu ari? Ari kabazi mu baragura ari kubunda abantu basigye babyukira hanga batampa amahoro ngo nanatuzi abantu nibahe nabahehe kabazimu reka ese so uragarutse kugenderwa nabazimu nje nako bindiba nawe wabawe sese uragarutse ubugarutse kwishyuza ubugarutse ndeka nkubwire rero ubu ngiyewe ntabwo ngirebera ko nguravuga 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 samatiko ngiye kugufata ukuboko mujyane mujyane mu rugo nibashaka ngiye bitegwa ko ndi hano kwa professor ubu ntasori ngiye kurya nisoso kunyara nisoso kudamwitoye nisoso ariko uhora utera bo nka siteriya uje gukora iki eh rega ntabwo nje kwishyuza amafaranga ntabwo nje umutima wamwe rwose nge ntabwo nje kukwishyuza kwa kama amafaranga mwaranyoherereje narayabo hanimuje gukora iki iwacu banyirukanye ngo bakwirukanye banyirukanye Umva iwanyu bakwirukanye mama yanyirukanye nimba yakwirukanye waraye hehe ejo naragiye ngize imana mama sanga ntagahaye njya mu nzu nyine ndarya ndaryama mu gitondo kae kambwa tumba ntabongera kunyinjirira mu nzu genda ujye kuba ahantu maze iminsi wirirwa ahantu hose usigaye hora hagenda haba mu mama ni yagutuma mama yanyirukanye uri kumva ubu ntabwo mfite ahantu mba ariko yanyirukanye wagireka ku mwana ngo mu mwana nakwicara ku muryango nkahigira ingunde ariko zikuri bane ukwicara ku muryango ukahigira ingunde none hama se muhereze bikaza kurangira gute ariko mu mama yafunga ukwicye ku muryango ukajya mu nzu ariko se ko wirengagiza we mama ntabwo umunzu ubu se ko yakushyiraga hasi ugapfukama ngo upfukama no kugapfukama upfukama no kujya mu nzu kuryama biratandukanye umva rero nge mama yanyirukanye kandi urabizi kejo nari mvuye ahangahe kubera ko byose ni mwebwe mu bitera mwanze kuma amafaranga nyamwe ndangiza kandi ukagaruye ibyo akora ikintu kitwa amafaranga byose birimo birambaho mu bifite mu ruka sishaka kumva amafaranga mu bakiranye ntabwo manirirwa nzanga buri munsi none ko utaje kwishyu nje ho bahanga ari kugera ajya se ntiwanje kuvuga ikintu cy'amafaranga mu matwi yanjye umva na kuko rero abari ndo ndakufata ukuboko nje ne mukije kirize me kufata ukuboko umva birangire nubundi ntari impamvu nje ndaye magukoko bakanye yamba hano nje kuba hangaha n'ahandi hantu mfite aho kuba urabizi ko mama yanjye nje kuba ha nje kuba hanye aha se ni kwande aha ni kwande aha ni kwande kwa professor kwa none professor ahari umva azaza sanganga wenda we ajye kusabira imbabazi musobanurire ko nabahaye amafaranga ajye mukanga kuyama ngo ngwe iki musobanurire narakubwiye ngo nta nkube byiri mu bicu kandi nta nabagore babiri mu rugo wumvise wira yara tugende mujye kusabira imbabazi ngo tugende ngo tufatane n'umugabo wawe muze tugende musabira imbabazi mubabwire yuko ari amafaranga yanjye mumfitiye mwanze kuyamara amafaranga ronye mubasubire mama noneho babone mbone kwinjira mu bitabaye ibyo bagerageje tukakwishyura ku burenganzira bwacu tubishatse ubundi amafaranga ufite urupapuro rwanjye umva noneho rero ahanga ndahaba ndabahana ruko munjyanye musige ninjye bande bakujyana mwebwe none nge murabona ndi ube hanze se ndarara mwebwe turakujyana mu ruhe rwego ngo mu ruhe rwego mu ruhe rwego urayera mugire mama impamvu rero aho raza tumurimo amafaranga twanze kuyamwa bande bayamurimo subundi wowe no mugabo wawe ngo jewe wowe no mugabo wawe igice cy'icumi umva gayeri yeme kukwishura 35 nge sana ari kugwa none so mugabo wawe umugabo wawe abaye umwe mugabo ngo twabaye bitiye se umutwitira se ibyo se ipfa ibyumvira byose ntabwo umutwitira se ni umuhandu jya hehe nani muri bwa mari tukagenda mu rwa mukasabuni mbabazi cyangwa se nyine tukabana hanga ngo ntambare nge ngibere yarashari ngo ngiye gusabira imbabazi soso cyane cyane none se wunika yo ugitera ariko soso nawe ntabwo ndi ugira isaha imwe irashize uraza iminota 30 urashe ese ubundi kuba wishe none se iyo nje harabwira ngo nje gutwara amafaranga ukambwira ngo ngende ngaruke ko iyo utambwira ngo ugende uza n'ibiburu cyangwa se uri umwana ariko icyo umwe abantu biyemera rero nkabo ngabo nicyo kiza gatya ese ubona amafaranga ubona ayo interest nge ngiye guha gahunda njye muri bide ntabwo nje bino hamwe ngo ningende ngo mukanya mpite ngaruke umugabo arabayaje arabayaje nyine kuko erega mujya kurana ntabwo nari impare urumva ahubwo ntukase gutesha amutashe muri uru rugo mujya mubyivuga ngo ni wanje ni wanje ngo si wanje akanya kamu rugo nari ubwo baza ahantu riri kumva ntabwo ahantu baragushakisha nk'abashakisha iki Simiza bari barashakisha urubiri ndakubwiye ngo ndambwe kwihishasha nange ndashe mvuga ko ndi kwa
professor ugende nta muntu nishe nta nubwo nibye nta n'ikibazo na professor byahita binamugera uri kumva cyangwa akakabimenye umuntu ugahita ugaruka haruka tukajya erega ibyo wari wikora byose tukari nyusi gubyikore eh byose wajya tukari nyusi ariko nakubangiye ingata ingata ihora ku nawe rero ugiye kongera uyikorere wabyumva je nta kibazo ufite nta nubwo ufite ubundi babatirumbura ngamuzaje gayaza cyo nanjye cyukwanje uzamva hazaheka aba se wuje ntago uzagaruka waje ama mangira nyine uzaza wacu ne wongera uyikore jewe narakubwiye ndananiwe umva guhora ngo jaku noneho uko basigera bavanga ku munsi ngomba kuva mu mabona atanu uri punda ngo ngwiki ngo atanu ngomba ku uziko yakiyambye ngo kiragi pupeje ngo kidushe ubwenge ngo narabibonye muri gifu none se ugarabibonega na gutesha umukristo so nyine ugiye kuzana na ubigipu ngo bije sinzaba igikupe njewe nge ntago bangara gusagati umva ni kari w'umuntu tugende wicare bantu bari gukomeza bakomanga none barantisha umutwe nimba araba bashaka ibyaye bya mu gitondo njewe soye ko witonganye habaye iki kandi buhabaye iki Haba nta cyabaye. Mbere ya byose se ko nakohereje ngo ugende uvugane na Lucky, ni gute wafashe Soso ukamwohereza aha ngaho? Lucky se Soso ni Soso ntawe twahuye ariko. Ntawe mwahuye? Oya. Ubu inzira iva aho uvuye ntigera ngaho ko ari kimwe ni gute utahuye na Soso. Wowe ndahari indi nzira yaciye. Nase yaciye twahuye sinakuvuga ngo twahuye. Okay. Kabitera ni wowe ugerageze uzumufate ukuboko ugende umusabire imbabazi nk'uko ari kubivuga. Eh ahubwo se ari hano. Ari hano nyine neza ndi kubikubwira dahari eh ahubwo ndumva ari byiza eh ni byiza mbivuga ahubwo se waba mumbaje ko amafaranga twamuhakiye afite ngaho nyumvira ariko icya akuhora urota amafaranga ubundi upiki n'amafaranga ndabaza iye neza kumbwira unkanga n'ibyo ubuse ibyo ndi kukubwira kugenda ukamusabira imbabazi no kumwaka amafaranga amafaranga ndamubaza ko yafite se ngo ninyo ndangiza nyakoresha iki umva nyine nkubwire ubwumva icyo ari ikintu najya kubaza Soso umva nyine nkubwire eh nyine mvuga nagiye mbonana na mukecuru mukecuru ati se muri aho turi aho nta kibazo rwose ati se uramenyereye kuba wenyine nta kibazo none se mukecuru ni Lucky nyine na Lucky yaje aransanga sinzi aho yaravuye araza turaganira noneho ndamubaza nti se profesa mberuka kuvugana ati profesa nyine twaravuganye yabinyemereye nyine si wumva ati se arambaza ati se umushakira iki nkaga nti nge ndamushaka ariko urumva nyine umuntu wansigize no mu rugo yakubwiye ko agiye kuza oya nyine ntago yari yaza ariko uko biri kose ntese ukwezi ko ntubizi ko kuri hafi no kurangira none se ubwo ngubwo mwabo nase nimero yazibuhanye yazimpaye yazimpaye ahubwo wowe profesa nyine twavuganye eh mwana avuganye se nawe eh ambwira ko ngomba kumusanga ahantu ari ahantu ari eh hanyuma se wamusanga yo nyine we nama yambwira ati ugomba kuhansanga hasigaye ukankaguha nyine ibintu byo tukavugana nawe urabyumva mukavugana eh cyangwa nawe aragira gukora amahugurwa narasigiye mu ngando oya ntagari ibyo nuko ngo ngiye kumureba none hiti kisabwa iti kisabwa eh kugira ngo ngereye eh ibihumbi 10 10 eh bine byo kugenda na bine byo kugaruka nuko urumva nawe nyine ubwo urabyumva ibindi bibiri bisigaye naye ni byamazi ibyamazi eh nuse cyane ndibaze ubundi ndabyumva ukeneye ayo amafaranga 10,000 profesa ibintu mugiye kuvuga nase birimo inyungu vakane nese sinakubwiye ko amafaranga ya yandi aya mataba yohereza ari waciye nari nibagiwe we nyine kwa ko telefone ye ba akenshi bi hori funze kubera nyine ngo ingando message ngo yarayibonye y'amafaranga none se hagati aho ngaho urimo urashaka kumbwira iki ko ntacyumva ibyo 10,000 nyine ngaho genda wambare ugende ubuntu yafite se fakane nese amafaranga nayo nsigaranye se bya bindi bibiri wahahehishije ntubizi sinabikubwiye none se uragira ngo giye nyibage nyine wowe ndagira ngo genda uganize Soso ntiziri 10 ariko akumira ngo nyine reka wumve nese ko nkubwira uko ikubita bite
hanyuma noneho mbona uko ngenda ngereyo ngenza nayo mafaranga tuzana yamuhererimo ariko wabugabo ubu soso umurimo amafaranga 140 ngenda gushyiraho ibindi bicu ngenda uyamwaka ubu 150 ubu se urayasana none se ndaba ngiye gufana ngura bugiye gufana gye ibintu byose umbwira mba numva ntabyumva ni gute soso tarangira kumwishyura buri munsi buri mu atera materamo buri minota 33 cyangwa na 20 aho rero niba utabyumva niba utabyumva se nagukoraho iki ku buryo ngiye ko nijye ubimubwira cyangwa niwe ubimubwira niwe buri bubimuganirizeho nyine hakaba karabaye ariko akumiro nta mavunja ariko ubundi bu ni njye uyu mu ruhoni uzi ko ugiye kuntera ibibazo ngiye kugutera ibibazo utantera ibibazo se ese ubundi wanzaniye kundushya uri kuguzaguza udufaranga ubu ni gute utabufite niba umucumi ku ikofi none se aho nyakura ko nahakubwiye uragira ngo nkore iki ese ubundi uzahora utaze muri izo nka zawe warebye n'ikindi cyukora none se inka ziberaho kugira ngo zikore iki ayo yakaje ate mu tubazo duto ariko ufite n'ahandi hantu ahubwo wakabuze kumbwira uti genda uyazane uhita ugura simukadi yawe ujye muri mobile money bagiye bayakohererezaho none ahubwo urimo urambwira utyo hanyuma se ako ni akazi ako ni akazi ra ngende kukubwira ngo washaka n'ikindi ukora byose bikajya bitwunganira nyine n'akandi kazaza nanjye nkashaka icyo nkora ariko urabura umunsi se uwo mukamu utabonetse umunsi mukamu utabonetse uzagurisha karaba izahora ugurisha aho guhombura zizange se hari uwo nziburana nawe ariko ubaracyana kabisa uzi ibyo ni ibiki umva nkubwire tugende bimukubwirira ariko ugera ahangaha uhita uyamage ntanduru yasusa ushaka wumvise sawa se wumva saho ugende mutere amasomo genda